Channel yacu. Banguka urebe comedy za mbere mu gihugu, nizo zigezweho ku isi yose ya Rurema. Banguka bwanguke, dakerererwa, dore turi kureba comedy nshya za mbere mu gihugu. Banguka urareba useke, nitwe twa mbere dusetsa abana bose. Uhagaze muzehe, komera komera. Uraho mwana wa. Iminsi myinshi. Ngiye nawe mu nama, dukomezanye urugendo. Nta kibazo mwana. Ariko abayobozi b'iyi minsi Yewe, abayobozi basigaye batumereye nabi rwose. Yiga muzehe, reka tujye twoze ibintu bari butubaze niba bigendanye n'ibikorwa byo mw'iyi minsi byo Kagame yatugejejeho, turebe ko abantu akubakira abantu bageze mu zabukuru. Ariko ubundi uzi ko Ntabwo ndabasaba iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye ya se? Yindi yawe yaguhirimyeho. Ya nzu Ntabwo rwose umeze- ariko yaramiriye kuki mwana. utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Ndabyumva. Bite byawe wowe ni buke? Tujye turabagezaho igitekerezo cyacu wenda. Yewe, ndakibagezaho bwo rwose. Nanjye buriya umubyeyi Turashize wanjye aba none. yanumyeho ko urugendo biba byanze pe. Wa mwana wawe se buriya arigara? Yewe, kwiga byaramunaniye. Yabuze amafaranga. Amafaranga yarayabuze pe. Ariko muzehe, ndibutse ugiye gushaka uburyo wabasaba inguzanyo. Ariko uzi ko ari byo mwana we. Katugerayo wenda dushobora no gusanga bataraza. Tugereyo. Tugereyo rwose twumve iyo nama. Ubu se iriya nka yawe ibonye hutera? Yewe, njye wihangana nkagenda nkapfa kwahiraho duke duke, nkatuzana, nkasubirayo nkazana utundi. Yewe, ko numva ari akazi gakomeye. Yewe, ako kazi ni kabi cyane, ubwo hari nze gushaka umukozi. Ushobora gukora kwirukanka nangwa Ako nyine nagufasha kumushaka. ukagira Nta kibazo. Gerageza, ariko agafaranga karabuze n'iyi minsi. Amafaranga yarabuze, kugirwa n'abashumba. Ese akanyana ko kagura mwaragatanze? Yewe, ntabwo ntagatanga. Tugereyo tubagezeho ibitekerezo byacu. Channel Jerime Comedy. Ese wowe ujya ureba Ntabwo nahuye n'urusyo. mu Rwanda hose? Banguka banguka urebe comedy za mbere mu gihugu hose ziremewe. Jerime Comedy nizo za mbere uwari we wese yifuza kureba, abana bose barazishima. Ikaze kuri YouTube channel yacu, banguka urebe comedy za mbere mu gihugu, nizo zigezweho ku isi yose ya Rurema. Banguka bwanguke, dakerererwa, dore turi kureba comedy nshya za mbere mu gihugu. Banguka urareba useke, nitwe twa mbere dusetsa abana bose baza kureba. Roho muyobo. Komera komera komera. Yego. Imyinshi myinshi. Namwe mugiye mu nama. Dukomeze. Turaba twayitabye. Ariko umeze, ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Yewe, ntabwo tubizi rwose, ariko turi buhurireho pe. Ntabwo ufite, wambaye inkweto nziza, uri big boss n'iryo zina ntabwo ryemera, ariko ndabona ufite n'inkweto. Komera komera. Nawe ugiye mu nama y'urubyiruko y'akagari. Yego, dukomeze. Uraho mwana we, amakuru? Bande bande, ndakubaza. Mbona nta n'umuntu urahagera, baba batabizi, ariko dushobora guhurira hariya. Yacu, banguka urebe comedy za mbere mu gihugu, nizo zigezweho ku isi yose ya Rurema. Banguka bwanguke, dakerererwa, dore turi kureba comedy nshya za mbere mu gihugu. Seke, nitwe twa mbere dusetsa abana bose baza kureba comedy zacu, ese nizo nziza mu Rwanda, abandi bose baza kuzireba. Baba batibura murazisanga kuri YouTube channel Jerime Comedy. Ese wowe ujya ureba comedy zisekeje za mbere mu Rwanda hose? Banguka, banguka urebe comedy za mbere mu gihugu hose ziremewe. Ubwo rero numva tugiye gutangira inama, ubwo numva twatangira twakirana. Yego, muyobozi. Tugiye gusaba buri muntu wese mwakire wageze muri iyi nama. Turahera kuri uyu nguyu tumwakira. Tugiye kwakira Uwitonze. Ko mutari kubakira mubakomera amashyi? Yego. Mwakoze kwitabira, mwakoze bwana muyobozi. Twakire Mukiza wagendana ubunyobwa. Uri umuzunguzayi, ntabwo byemewe. Ubuzunguzayi ntabwo bwemewe, ahubwo ako kanya turaburya, ako kanya turaburya. Wowe ubwo icara aho ngaho. Ariko Ako kanya nzi ko ari turaburya. byo we. Katwakire uyu musaza. Iki ni igitondo warayikwanywa kuko rora ntabwo ari gukora gusa, ugomba kuba ufite ibintu bibi mu nzu. Muraho, muraho, mwaba abagabo mwe namwe mw'abagore. Yego, musaza. Muraho, murakomeye? Yego. Ah, noneho mukomeye nk'ibuye mwe? Turakomeye, ntabwo turasaza. Bakomeye kurusha ikoboyi. Mukomeye kurusha ikoboyi? Yego. Wa mwana, uko mubona ubwo ukomeye kurusha ikoboyi. Ahaha, ugiye negura. Cyokoze ukomeye kurusha akayogi. Ubwo weho ndi kumva waba uri umutwa pe. Oya, kayote se? Kuko ndabona Itetse. Oya, kubera icyo uvuze ngo ukomeye nuko begura ibuye rikomeye. Reka Yego ye. tuguhe ikaze kandi wikosore, ntuzongere kuvuga ibintu Murakoze, bwana by'abatwa. You think say they wise? Uyu Murakoze. nawe yahaguruka. Mukomere, mukomere, mukomere. Muyacumise. Muraho rubyiruko, murakomeye? Muraho, turakomeye. Nanjye ndakomeye. Ndumva ko Gucumita. nshobora kuba twizeye ko ubu ngubu ikibazo dufite kigiye kuva aha ngaha gishyizwe mu bikorwa. Murakoze. Ndumva buri wese yiyumvamo ikaze. Kano kanya mugiye kuba bihari tukabikemura. Nizo zigezweho ku isi yose. Wowe uretse wowe uri umusaza. Nta kibazo. Kakibaze uyu nguyu. Natugezaho ikibazo. Ndetse wowe ikibazo cyawe usigaye urwaho gucuruza umubuzunguzayi kandi ubuzunguzayi butanemewe. None ni ikihe kibazo ufite? Mfite ikibazo. Cyo kubura abakiriya b'ubuzunguzayi. Inka yanjye yakubise ikiraro umurizo kirahirima. Iki kiraro cyari kizirikishije iki? Supanete. Supanete? Ariko izo supanete zari zarabuze. Muyobozi, baba baseka. Umva ikibazo we. Mbwira ko ahita ahaguruka uwo muyobozi. Hoya. Umva igikoresho. Reka mbabwire, abyutse agenda yasinze, nuko yaza akabura inkwi agacana. Kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwenge bwinshi? Mutazata umwanya wanyu mumuhinywe. Se naguhaye ijambo. Jewe rero impamvu nahagurutse mutampaye ijambo Inkweto nziza, ni uko n'iryo uwo zina. musaza ashobora kuba yabeshya ubuyobozi bwaba bitumye mugiye kumwongera ubundi bufasha, kandi nzi ko adakurikiza ikintu muba mwashyize mu bikorwa. Iyo tugukata ikibazo mu byo wakibaza. Bande ndakubaza. Ariko nari mfite ikibazo gikomeye. Muze kuza kumpa benda ijambo, nze kugira icyo mvugamo kimwe, ariko ntarira. Icyo kibazo uzakibwire nyoko wawe, niwe uzakigusaba, niwe uzaguha igisubizo cyacyo, kuko njye sindi nyoko wawe. None se ko yari yamaze ngo nze mbibagezeho, ngo mwamunkemuriye ikibazo? Reka tube tubiretse, manze mvugane n'uyu muzunguzayi w'ubunyobwa. Wowe rero turagukata amafaranga. Amafaranga bakata abazunguzayi urayazi? Wapi. 10 bakata umuzungu. Ntabyo mfite, bwana muyobozi, wenda wambabarira. Oya, turamanza turabujya, nurangiza unayaduha. Ayé mi, tèmi bá mi. Turabujya, nurangiza Reka mbwire unayaduha. Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Ku munsi ucuruza Satani indobo zingahe z'ubunyobwa? ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Rero Urangura. Umufu akasenka. Turafata amafaranga angana n'aya kasenkwani, aba ariyo tuguca. Ubu umazemo nk'igihe kingana ute ugereranije? Umwaka umwe. Turagenda dufata buri munsi akadeyi ka senkani k'ubunyobwa, amafaranga kagura, hanyuma nyuma yaho duteranye ayo mafaranga yose, niyo turaguca. You be mumu. You think say you dey wise? Waba ugiye kwicara. You are a mumu man. Hari uwundi ufite ikibazo? Cyo haguruka no muri runo ruhande kugira ngo impande zose zingane. Njye mfite ikibazo yuko inzu yanguye hejuru. Ukaba ukiri muzima? Njyewe rwose ndacyari muzima. Usu wenda kuki wenda iyo upfa twari kuza tukajya tukanywa, tukishima, tukanaririmba, tugataha. Jesus is Lord. Ikibazo ni kimwe. Yarakugwiriye ntiwapfa. Ntabwo napfuye. Mana Iyo yanjye mfa we, hejuru. Narahombye we. You can be prosecuted for that. Abuze iyo upfa Oh, I love it. tukinywera, tukajya, tukishima. Nítorí Ọlọ́run, mo jẹ Kumva jìyà lórí nta àwọn ọmọ bushobozi mfite bwo yìí. kubikemura. Mo jìyà lọ. Undi You will move kumva out. nashaka You will move out of this house. akaza You will move akabibafasha. out of this house. I don't care. Mumuhe amashyi, mumuhe amashyi. You must move.